Neza iki giti aba yakwicajeho. Ndabaramuza sha, nuko ese enda ngwino murere agakantu mwakire. Se wabaye iki, Sitera? Nabaye iki se? Kubona narabaye iki? Ukomere mama. Aho neza. Yego. Amakuru? Amakuru ni meza. Yego. Nuko ese uri mu nzu? Yambwiraga ugiye kuza kumusura. Ni karibu. Yego. Amakuru se? Amakuru ni meza. Ese uba ntabwo mwakira n'abantu? Ntabwo twakira abantu. Yego. Uzi ukeneye ko twakira? Hari ikibazo se? Baba rero mubwiye, ntabwo tukuzi, tuzi ngo uri mwene nde, tuzi ngo uragenzwa n'iki, tuzi ngo urashaka iki. Ahubwo wowe ikibazo wifite ni ukwakira. Rero kwa Upaca hariya hirya kwa wa musaza ubana hirya. Upaca? Yego. Wa musaza w'ibigofero njya mbona ukunda guhinga bubyizi? Ni wowe uwo, ni wowe. Ujya ukunda kuboha utuntu tw'udutaro n'uduti twose? Muri. Uriya ni wo so? Rwose. Akaba yaragutumye ikizi? Nari nje nyine gusura Esiteri nyine namwe mwese. None urashaka kwakira? Hmm? Rero hano iyo umuntu yaje kudusura tutamutumiye, yizanira impamvu. Mpamba se? Ese. Ariko se uwazaza na se ngarutse kubera yuko nawe naje ntabyiteguye, hari ikibazo se? Ariko naye guseka, none se ubundi hariya kwa Rupaca wazana y'iki? Kereka nujya kumufasha guca inshuro cyangwa se kuboha turiya dutara barimo gucuruza se wazanira. Ewe, reka nigendere, ese ngaho n'umushyitsi wawe. Umeze neza ariko? Ameze neza nyine, nta kibazo. Ariko se twagumye kwiziringa mu magambo, nta nubwo nakwakiriye, nakurangaranye se. Nta kibazo ariko. Bamwe n'agakinganira. Ibyo kunywa si agafanta se? Harimo ka orange? Karahari, kanakuzanira. Ariko se chéri, mbitekereje, ubu ngubu uranywa agafanta kuko umuntu mwawe? Oya, hari impamvu naje ntwaye imodoka. Umushoferi yagize ikibazo, naje nitwaye, kandi urumva ntabwo nanywa ibisindisha ndi bugende mu muhanda urimo abantu benshi. Urumva ko ntabwo biba byemewe kunywa ibisindisha uri mu modoka, kereka byibuze iyo ufite umushoferi ugutwaye, kandi umushoferi wanjye yagize ikibazo. Hanyuma nyine birashimishije kuba bamenye. Buriya kugira umukunzi utazi iwabo ntabwo biba ari sawa, sibyo? Nizere ko wenda kuba naje no kugusura nabyo bituma ku babyeyi, kuko baba bumva ko umwana wabo afite umuntu umukunda. Kandi urasobona, uzi ikintu kiba kibaho ku babyeyi? Iyo uri umwana ukajya ugira abakunzi ariko ntihagire n'umuzi iwanyu ngo bamubone, sibyo? Yego. Bakajya bumva mufite abakunzi, muhurira mu muhanda, nta n'umwe uratera intambwe ngo abe yabasha kuza kugira iki, kuza mu rugo. Nk'uko nguko mba navuze ati reka nze, n'ababyeyi babambara bavuga ko umwana wabo afite iki, umukunzi umuha n'agaciro. Erega buriya muha agaciro. Ese Esiteri, Karame. mama wawe ni ibiki bitumye angenza kuriya? Ese ikibazo ni uko iwacu turi abakene, cyangwa se nta mafaranga nzanye? Ni ukubera iki?